Umva se, wamenya amakuru y'ukuntu byaraye bigenda? Amakuru y'ibiki se? Ngewe ibintu by'amakuru ntabwo njya mbimenya, ahubwo mbwira. Sozi ya telefone yanjye, umva, ubu nayigurishije bampa amafaranga ashyushye, ubu ndaryoshye. Kagira inkuru rero. Mva, ahubwo uno munsi ni ugusohoka. Tugasohoka uyu munsi rero. Uziriya agahugu kayiguze? Kariya gahungu kigize rutezi do kagenda gatera abantu bose amada, gatera amada. Ikindi kandi kananatendeka. Kandi ngewe rwose, ngewe inaha rwose baranzi, ngewe ndi umuntu mwiza inaha rwose baranzi, ugize n'ububaze yabikubwira. Ikindi kandi kariya gahungu karananyambuye 5000 byanjye nari ngiyemo kugura boxer nshyashya, nako izo nari mfite zarashaje, nako ntabwo zashaje kuko nashaka kugura inshyashya. Naho ubundi se ngewe boxer ndazifite rwose, nashaka kugura inshyashya. Ariko buriya ku kijyanye n'imyenda, ngewe ntabwo njya nkunda kwambara ibintu bijyanye n'amatiriningi. Ngewe nikundira amakoboyi, nikundira amakoboyi rwose, ngewe nikundira amakoboyi. Uzi iyo nari mfite? Nge nayiguze 10,000, nayiguze 10,000, 10,000, wowe urabizi, nayiguze 10,000. Uzi umuntu twayiguze? Umuntu twayiguze yari ubu ngubu yabaye umunyamakuru, yibereye umunyamakuru rwose. Urumva, ubu ngubu asigaye ari umunyamakuru. Iyo agiye mu kogeza, muntu wanjye, ndakubwiye, arogeza akogeza. Iyo ageze noneho ku mukinnyi witwa Messi, yogagiza umupira. Iyo ageze kuri Messi, aramwogagiza, nkumva nanjye ndabikunze rwose. Buriya Messi ndamufana, ndamufana, njyewe ndamufana cyane rwose. Uzi inkweto yambara? Yakozwe n'uruganda rwitwa Adidas. Adidas, wowe uraruzi? Ruriya ruganda rurakomeye. Buriya nanjye hari igihe ngenda njya nkambara imyenda yawe, ariko sibye ko ihenda nyine, njye najya nisimbukuruza. Njye ntabwo nisimbukuruza, buriya abakene turiyumva, nako ntabwo ndi umukene. Uzi ko nibutse, man, avuze ibintu by'abanyamakuru, mpita nibuka ko nari ndi gucatinga na Migambi nyawe kuri IG mbere yo kugurisha phone yanjye. Njyewe se, njyewe buriya kuri Instagram, ikijyanye n'abafollowers, buriya njyewe mu rugo ni njye muntu wa mbere ufite abafollowers benshi, buriya ni njye muntu wa mbere ufite abafollowers. Buriya nubwo petit frère buriya niwe wakoresheje Instagram bwa mbere, ariko njye ndamurusha abafollowers rwose, ndamurusha abafollowers. Niba ugira ngo ndabeshya, baza Ivan Smile Official. Buriya Ivan Smile Official turi inshuti, njyewe turi inshuti, naramwemeraga na kera, ndamwemera. Ubundi njyewe ntabwo, njyewe buriya nkunda ibintu byo gutendeka, ntabwo njye njya nendeka, nkundana n'abakobwa 15 bonyine. Ntabwo ngiye nendeka rwose. 15? Ibyo avuze ni ukurira. Umva, mbere yuko mumbaza ibyo ngibyo, umva wowe Soti Comedian Official, mvuga iwanyu hateraniye koperative, bamwe ngo ni abatipe bambaye amafaranga, abandi ngo ni abakobwa bateye amada. So rero, mbere yuko munzana mu bibazo byanyu, banza uva ahangaha ugenda ujye gukemura ibibazo byanyu. Oya rata sister, aka gahungu ko mu karibu aka ngaka ko tumaze n'iminsi tuburana ibintu by'amasambu. Ibyo twabonaga ibintu by'amasambu naragatsinze, nuko ubu ngubu nuko kaba kari kumimbira. Yewe, naragatsinze, imirima mpita nyigurisha, njya kwishyura imyenda narari. Oya, nako njyewe ntabwo ndya imyenda, njyewe ntabwo ndya imyenda wa, njyewe ntabwo ndya imyenda, ahubwo nahise njya kuri banki ndayabitsa. Umva, njyewe ndabitsa, buriya ngiye kuva na kera narabitsaga, sister, buriya kuva na kera narabitsaga, buriya narabitsaga. Nawe nushaka ubimenya, njyewe narabitsaga igiceri cya 20. Kubona njyewe cyana gafite igiceri cya 20 utacyita gitoya. Uzi kugira ngo uzabone igiceri cya 20 kuri iki gihe? Igiceri cya 20 ukibona wagisabirije. Nako oya, njyewe ntabwo nsabiriza, njyewe ntabwo ndi umusabirizi, uzabaze mwana, njyewe ntabwo nasabiriza. Naho ubundi njyewe narayabitsaga na 20 nkayabitsa. Ubundi se ni amafaranga aba makeya, n'atanu aratinda akagura agatunga abatindi batanu. Ah, ntawakiribwa mu by'aka gahungu ngo ni Oya. sote. Umva, twigendere. Inkuru ziri imbere nizo zari zigishyushye, umva se. Uze koko ko mugiye, ko murambiwe hakiri kare se? Nari naranababwira n'inkuru ya nyogokuru, nari nagerageje kubasamarazinga, nababwiye bike, none muragiye. Ariko si ubwo mwaretse kugenda koko, eh? Nkurikira abo. Ariko ngo mukuru wawe agiye mu gisirikare? Ese uragira ngo akivemo umupolisi? Aha wapenya ngo yumve niba akikirimo. Yaba akirimo se cyangwa atakirimo, ibyo birakureba. None se uriya ntacyo yazakuzanira? Aho yagiye se yagiye gucukura amabuye y'agaciro? Buriya rero ibintu bijyanye n'amabuye y'agaciro, ibintu bijyanye n'amabuye y'agaciro, buriya ngenda bisobanukiwe, buriya ndabisobanukiwe, buriya nagizeho n'amahirwe yo kwigaho. Nagizeho amahirwe yo kwigaho. Buriya amabuye y'agaciro, buriya ni nayo bakuramo amabuye ya radiyo. Rero bakuramo amabuye ya radiyo n'amabuye y'itoroshi. Buriya ngiye ku rugo nari mfite iradiyo mu Rwanda yaryaga amabuye, ikarya amabuye. Sibyo ko itoroshi nari mfite yo rwose nari nayiguze mu Bushinwa, nari nayiguze mu Bushinwa. Urabizi, mu Bushinwa haba hari ibintu bya pirate rwose, hari ibintu bya pirate mu Bushinwa, ibintu byaho ari pirate rwose. Sibyo ko nyine njyewe nagize n'amahirwe buriya nkasa nkaho nemberaho mu Bushinwa gatoya, ariko nyine ntabwo nigeze ngerayo neza. Ariko ubundi njyewe naratembereye, urizi urugendo nakoze, naratembereye rwose, nkajya mva hano nko muri kariya gasozi kose, ugasanga abantu baho ndabazi nyine, turaziranye, twagiye duhurira nyine ahantu henshi hagiye hatandukanye. Ariko nakubundi bundi ngiye iyo mpuye nabo ntabwo rwose nabavaho rwose tutamenyanye. Ndamubwira ukuntu nitwa, nkamubwira ni njyewe nitwa Sot Comedian Official no kuri Instagram. Wowe witwa nde? Yewe agahita anyibwira, yamara kunyibwira tugahita tumenyana rwose, nkahita ngenda nkamugira inshuti yanjye. Navuga ngo ngiye nko gusura nk'umuntu, nkagenda mvuga ngo ngiye gusura inshuti yanjye. Do kaba aka gahungu ngo ni Sota, aka gahungu ndakazi, ni ka Rwivanga, nagasanganye n'abakobwa ndakabakira. None ushatse kuvuga ko ka Sota ari ka Rwiziringa? Avuze ibijyanye na Rwiziringa, ibijyanye na Rwiziringa. Buriya Rwiziringa ni umuti, Rwiziringa ni umuti, Rwiziringa uvura umusinziro. Buriya inkoko zo mu rugo zigize kurwara umusinziro, urumva zarwaye umusinziro, n'ubu zirwaye umusinziro, twazigaburiye ikintu cyitwa Rwiziringa, maze si ukugenda ngo zirapfa we, zarapfuye. Turya inyama we, twariye inyama. Uzi inyama twariye? Twariye inyama kugeza aho ngiye inyama nkumva ndazisesema. Urumva ngiye nariye inyama, tekereza si n'inyama gusa twariye, noneho twariye ikintu cyitwa amagi, twariye amagi, noneho ayo twariye amahuri ayiki. Gusa njyewe ikintu nikundiraga umureti. Rata mwe mbabwira ibyo ngibyo rero, nari ngiye kurya rata, bariya nabibabwiraga nubwo bahise bagera, njye nari ngiye kurya amahuri. Urumva nako twariye imishwi, twariye inyama tugeze naho turya imishwi. Imishwi, uzi imishwi yavaga mu mahuri wowe? Urayizi ha? Umva wa kagabo we, uba wavuze menshi, reka tukubise. Ariko muntu wanjye, turongera kugira ahandi hantu duhurira uri mu bugambo nk'ubwo, mva turaguceka. Ubwo se mugiye mute? Mwe mwihangane banze mbabwire, ariko uburyo ingurube iba yaciye yabwaguye, mureke mbabwire, yabwaguye ibyana 8. Mureke mbabwire iyo story, ariko mu gihe ni ukuri nta n'ikintu mbabwiye pe. Ubwo se mwahagaze? Akagabo urihiga. Nyamara nukomeza kudukurikira uri bukubitwe wakagabo, bitari ibanga. Ndetse ufite amagambo tugizemo turabona. Ahubwo icyo mfite namba wamaye ko zidacamo zaba amasisita. Buriya rero boss, buriya impamvu ziriya namba zidacamo rero, ziriya namba buriya uriya muntu yari afite telefone, urumva telefone yari afite, iriya telefone yaje gupfa. Imaze gupfa, urumva yarapfuye. Noneho ikibazo yapfuye, noneho n'ahantu yapfiriyemo, urumva ni ahantu hafite ikibazo gikomeye cyane. Buriya yapfuye mu myanya ya simukadi, impamvu nimero ze zitagicamo. Ariko njye nsigaye mfite telefone nsigaye mfite. Uncle man yayinguriye muri nuza, muri mbase yayiguze muri South Africa. Uretse kugenda ariko mbanza mubwire icyo muba muri kwirukanka, ngiye buriya mba nshaka no kubaganiriza. Buriya muzi hari story rero, hari umugani ngiye numvisha wa Nyashya na Baba. We murabazi Nyashya na Baba ngo bajyaga gutaka. Uretse kugenda ariko, uretse kugenda icyo muba muri kwirukanka, ngiye mba nshaka kubabwira udustory kandi twiza turyoha. Ngiye buriya ndi umuntu uzi kuganira. Ngiye kuva na kera naraganiraga monche, iwacu barabikunze, ngiye naraganiraga. Kugira ngo se byabaga byoroshye? Yesu we! Ngiye nigeze kubwira inkuru umukecuru, ahita rwose angurira ikiro cy'umuneke, ikiro cy'imineke. Nubwo imineke batayipima, ariko yarayanguriye ku kiro. Ngiye buriya Oh, no. Oh, no.